Llevas llena de brillos de nuevo andar llena magamba tú nunca habló con ese unite que umun cuando que se va a bañar si no me ya ruo hamu umun mufga chimne muna tinga mo chimne unku fuga sonche que na magamba menchi unku unku kanya no Llevas na muna tu fuga chim ni mano ni ero kan ko pesa ka no gat sura mo kan ka ku no meze wa muno na mo meze chimne mukano na wagira menyo mborwa nka yufit so Ugo Tuzangamo imishogoro ibishyimbo imyumbati none tuzana shiramo tuzana shiramo na materasi none yibaza kamukopeza kuri icyo kibazo cyo nari nakubwiye meza kugubwa neza aho uri hose ukurikira ibiganiro by'urugendo TV munsi ku munsi nitwa Samu Gakire hirya ya kamera z'urugendo TV ndahabona umusore bita Bobu bimeze bita abadukurikiye bari mu Rwanda abadukurikiye bari mu bihugu byose bya Afrika ndetse n'abari muri diaspora turabasuhuje cyane buri munsi ndakubwira ngo rugendo rurakomeje rukomereje he Nyamasheke na Ngoma ikibungu Fabri, bimeze bite? Ni sabato. Uyu mwana wari umuzi? Njyewe sinajyaga mbona utuvideo twishi. Ariko nyine nari naramubona ku maso. Na kandi nishimye kubonana nawe. Ese ikiri bimeze bite? Meze neza. Ushimishijwe n'iki se? Ni guna kagawa kangana gutya rwose gashaje. Kuno kari kuruka katwika. Fabri. Reka dutangire twibwira abantu andi mazina ninde atari Fabrice. Jewe amazina anje nyirukuri bancyaniye ngo Fabrice. Zina ryanze nkangoresa Faboji. Ekek jime gatete gaktore kimo ko bani gisaga cyumweru. Nicyo kivugo cyanje nicyo nkoresha muri filimi. Izina ryanje bi star rezwi hose. Ni Faboji. Faboji. Kasikiwe amazina yawe nyayo ninde? Ya amazina yanjye ni Rakoze Bonere. Nkabanzwe ku izina rya Gasikiri. Kimanuki. Nkabanzwe ku izina rya AKA Gasikiri Bibi Bone Joachim Kisano. Ugashize nakubwiye ngo nzaguhuza n'uyu mugabo. Ubwo babwari bwakwishe. Hapi nabwo umuntu ngo nene akabatumije kugira ngo kazane nkice. Nanjye ndira ditu ngo nyice tubirebe tu. Ariko none urajya kuryama mvuga ati Mumante kanyo narabonye none uyu munsi wa none unahebye. Niki kigutangaje kuri Gasikiri? Yose. Mwitegereze umurebe. Nge kintu ki asha. Nge burana sana namwemera. Mutwa we ngasaba ikintu agata vuga ngo uraza kukingura kane. Nenzi ko kwakora umwana nawe amafaranga ari yabona. Na nabajije na meri warambwira ngo nta kibazo. Amafaranga no nabuze icyo akora neza nari kimana ibintu birarambye buri ugiye kuri konti wasanga ameze ngo bisobanuye iki ampukash ako nawe uramwemera ko ari agakire yes ubundi baravuze ngo amukene ubaho nta n'umukire ubaho twese turya iki intoryi twese turya intoryi reka tubanze dusuhuze abantu bari Nyamasheke bari kureba iki kiganiro bapepeye Ya ngiye muranze nitwa niyo ngufa bus Simunzu nirwa kagaje nyina ni hahandi kibogoro kanjongo Nyamasheke district anga none ndi kiga enje anga none ubundi kigari bari munzi ku magambo menshi ariko mu ngunge nari ko se na bya magambo menshi ni ukuvuga magambo make kandi afite agaciro nyine dusuza abantu bari ingoma tabasuje cyane Ninde numuhungu wabo ndee numuhungu wa numuhungu wa Abanyarwanda Gasikiri Gasikiri bamuzi hwiki
Asichira muzo kuri komedi zitwika zirushaka kagawa kirirwa kiyemera muri interview nubwo ari gakuru cyane bana komedi zitanga inyigisho. Kuri yemera ngo nta kintu wakoze. Akamubwira aho ko wari kuratenuka dukomedi kamake na make. Unde ari muna komedi nakini? Iratwika gusa. Ishize bazirimo harabana fata mwega mugafata ibintu bya majingo muri gukubita none twaga bari bya seri. Nu kugukubita washego kagira akuri. Ukarira. Bangushigika mambiri. Ndarira ndarira no kuri televiziyo biragaragara ko nendi kurira. Kandi byanyabiyo. Ngewe rero gasike ni mushaka mateka yo mu rugo bazungu yarahaje. Ni wacu ni mu rugo akagaje uhashaka wagera cyazo. Mu mugi dufata nka hari umugi. Bo muri Kanjongo. Ni muri cyazo iyo je Fabrice batamumenye ariwe kuva aho ngamwe cyazo gari wacu nakamutoka turi wasatu yasiki ndashaka ko mugiye kubazanya ibibazo ikibazo cy'amatsiko ufite kuri Fabrice umubaze nawe arakubaza ndumva rero watangiye kuko ndumva ufite amagambo menshi nka ya de ya Sonetech. Nimbari sunteke none wangu none bafure bashira mu ijana ku ijana nango na sunteke ravuga karake ariko bafure none iyo none hari n'igihe bacomekana bari n'igihe bashyira mu amabuye bagacomeka ku mashanyarazi none basuguza nk'amashanyarazi 5000 wasavugisha radio umwaka ugashira ariko sunteke ugushyira mu tube dutatu nimugora tukaba turashize ugaturi ukajya wagura utundi Fabrice ngamubaza ikibazo cy'amatsiko ufite Rega sekire ngiye banta Fabrice Nubwa mbere duhuye so bwa mbere Najyaga nkubona ku mateleviziyo ku ma YouTube n'ahantu hose hatandukanye ariko umunsi yanshaka ko kibarije kibazo Bira bintu uvuga nijye cyangwa mu muryango wanyu ari undi muntu bikomora Wowe se mbere yo kumbaza icyo kibazo wakiyereyo kugira ngo ubaze abantu ugomba no kumenya ibyawe wowe ubwo ayo magambo yose uri kuboragura muri za interview no muri komedi wambwiye ngo ikintu twika bakagukubita ukanarira bya nyabyo mu muryango wanyu hari umuntu wajya bakubita akarira gukubita zo gusa cyangwa nawe buriya bajya gushyiraho ikibando cy'amashanyarazi bacometse bakaguhondagura nawe ukaruka uri kubihisha njye naza kibareze mama iwawe ubwo nawe wajya ufatisha isinga akacomeka akaguhondagura kuko ubwenge ufite ari bwinshi usibye no kumpondagura ahubwo wancurika no muri fosi mama we ni kabiri gatoya none bagahita gushyiramo icyuwaretse haragowe mana none se kwiga byaba bikunaniye mujyane mu gikwara hirya mu mujyi Kigali byarutwa nawe usigiye kwanga agasoji basi ntacyo nabivugaho kuki ntacyo wabivugaho se gasekire rero n'ubwa mbere duhuye kandi ndagukunda najyaga nkubona ngo urya narakubona sinari nzi n'umubyeyi wawe ariko ubu ngubu namubonye twanamenanye ariko icyo nari namenya si izina ryiwe ariko nawe yawe namaze kuyamenya kuba tubonanye bakaba bambwiye n'aho utuye ni sawa Urise mbere na mbere njye hari ikibazo ngufitiye wawuze umuntu mwa acting abo muri interview kuvuga gasikiri rero ntakumenye n'amazina ya mama nubwo narayamenya n'undazi kuyamenya gusa wowe ntakumenye uguze umuntu mwa acting amo reka manze nkubwire rero banze umbwire uwo muntu nise menya ko abasitari bose muba mwararebanye njye nubi nanirwa ndakukosora Ngewe rero ukuntu ibintu umuntu banze umuvuge ganye ibintu by'uburezi ubundi ibintu umuntu umuntu unavuga umuntu Ngewe nge nabirenze n'ubundi ariko nge n'amagambo tu nkuko avuga ko nisi uniteke umuntu sinakubwira amagambo kandi ko saba abantu benshi namenye ari uwo umuntu muvuga kimwe munactinga mo kimwe nkuko uvuga so njeke n'amagambo menshi Nuko nguko nyino. Byose na muntu tuvuga kimwe. Ni Imana ni rero kan kubeza akantu gato. Suramukanwa kawo kuntu meze wo muntu nawe mumeze kimwe mu kanwa. Nawe agira amenyo mborwa nk'ayo ufite. So nuko umuntu agira miliyoni nk'amenyo miliyoni. Ubwo ni nkawe.
ubwo ni nka Yesu urabona ameze nk'aya mu kanwa reba urambeshye uzashaka umuntu umeze neza mu kanwa reba mu menyo yawe hano harimo mpande eshatu esheshatu zirindwi icumi ngayibaje hano harimo ibyo bibiri ibyo byo tuzabihingamo imyumbati n'umuceri urumva rero bizaduhaza imyumbati n'umuceri noneho wowe ayawe tuzahingamo imishogoro ibishyimbo imyumbati tuzanashyiramo tuzanashyiramo n'amaterasi noneho yibaze kankukopeze kuri icyo kibazo cyo nari nakubwiye hari umugabo ukunda gukina ibintu bya sinema sinzi nimba ubizi nawe muvuga kimwe nk'uko ugenda wakitingamo ngo buriya rero nakumenye amazina ye nk'ibyo nyine uwo muntu se wamuzi yewe senjyawa ntawe nzitu uvuga ko utamuzi mukuru uwo muntu rero ni kanyombya wamuzeye ejo duherutse guhura uramuzeye yaranyemeye noneho ngewe uwo bita metero nzovu uramuzi twahuriye hari haruguru kuri sitidiyo iyo bita Nduwimana Jean Paul yambwiye amagambo mpita nceceka bambwira ubu ngubu metero nzovu nawe namukubise no muri filime wumva ukuntu nkazi ngenda nagenda mucanganya aranerura ukuntu rero biramunanira urumva noneho ugenda mutera noneho umuterurisha akanyaka urumva ukuntu mwikare bitamunaga n'ubu yabaga ari ibyanya dusema aje mufata mukabikura kuri reka undi mukabishyira muri filime undi mukikina wowe na metero nzovu mutaniye ngo reka ngiye nkwibariza kwari turi kuvuga ngo metero nzovu metero nzovu ujya umubona twaranahuye ariko noneho kubera icyo cya gihe mva peti wereka nkwibariza kubera icyo cya gihe ufashe shitani ukamushyira ku rutugu ugafata n'imyenda ka metero nzovu ukamwiba umusatsi uriya musatsi wari uwujyanye nyine uriya musatsi uramyukora wakibaza uwo nawe ikwe nyine nakubise metero nzovu nubwo mwabonye ngo ni umupampe wamugambaniye uwo musatsi mpita mujyana kuri mbona bihita kugira ngo abone uko amuvura neza ariko ibya metero nzovu ko tuba tunabyoreye kuko uriya we twamuvuyeho abana ahubwo akamwibariza akabazo nkundi harya cya kigo wavugaga nako muri interiviyu ngo nimba ari seti kaderite makoko bimbwira neza ibyacyo bakita seti kaderite makoko icyo nyamasheke aho bita mukamera nzovu urahaze ahubwo ntabwo napfa kuhamenya ahubwo we mbwira amakuru yawe bimeze bite nimba ari no kugisebya mufashe gutyaza umunwa neza kurya njye mfite utundeza noneho uyu nguyu ejo bundi twajyanyeyo bivugwa neza anasabira imbabazi barabyemera ahubwo reka nkwibaze tuba dufite umutwe uforomye wagira ngo ni dodani ibyacyo nyine dodani turabizana uforomye wagira ngo ni dodani ugiye ngo wuhu rero uyu nguyu umfasha mu bintu byinshi so nkongi indege ukuntu iba imeze imbere haba ari hato inyuma ari hanini nako imbere haba ari hanini ku kizuru inyuma kagiye kanyunyutse nanjye rero niyo mpamvu ugiye umeze nka dodani iyi ngiyi ni ya ndege ujya ubona ntabwo ubona ko ntangaha ari cya kintu cy'inyuma ku ndege nawe imbere nyine kikaba kibyibushye ubona ko na teregisiyo y'indege tegisiyo y'indege si ubundi ujya uyibona hanze nka gutya ibona iri kuguruka uyiboneramo mo imbere niba iri kuwucanga abagabo ko natareze umupanga umupanga rero ni ibingibi hano hari umupanga wa mbere ahangaha hari uwundi nuko utawubona rero iyo teregisiyo uri kuvuga ubundi iri kugenda icanganya wowe vuga yangaye mubaze teregisiyo iri kugenda yikaraga mbese ikora akazi katarenze ahubwo se wowe mbwira uyu mutwe wawe ngewe umutwe wanjye bahuta mpande enye mpande ebyiri mpande enye impamvu uze ko ari mpande enye reka mpande nkubwire mpande enye umva mpande imwe reba do mpande ebyiri hano nk'uko ubivuze do mpande enye si byo naho akangaka k'inyuma se ko akangaka niko kaza n'ubwenge ubwo ibyo uri kuvuga biri kuza bigakata bikaza nyine uri kumva ntabwo ari mpande enye ni mpande eshanu kandi noneho rero ugiye ngo iyi ngiyi nakubwiye ko ari indege hano hari imipanga mwese niyo wabonye indege itagira ibintu nk'ibi ngibi by'imipanga ngaho ukingura urugi ninjiramo turebe gukingura urugi hano ruba rukinze kuko wanyura muri iyi myenge ibiri nyine kingura reka ninjiremo utware indege tugende ntabwo ariwo mwanya wo kugenda ubu ngubu turi guterana amagambo kugira ngo mbanze nkwemeze mbone uko nigira mu kadege kanjye nduhutse njye mfite indege yanjye kugira ngo uzayibone njya gutwara umunyu n'isukari umunyu n'isukari ubwo bishatse kuvuga iki njya gutwara ikiro cy'isukari akarindwi k'amazi n'ikiro cy'umunyu iyo ndege yawe iriho itagaragara dore ngo indege yanjye indege yawe iri mu kiguru se ubwire gukora iyi baravuga ngo habaho ibinyabiziga bitandukanye mu binyabiziga bitandukanye n'ikindi kirimo
Cyangwa icyo cyavuna kikagera he rusizi icyo ngiki cyo nakibwira cyo usibye kuzana kakantu twese tukagira gutya icyo kintu cyatakikugahiye icyo ngakuremo icyo ni nka pochette navuga uyikura pochette iyo ndenge maze twese urabona ngo hayi we hano hahiye koko none wowe nuyikura mneta mvuga kwigabira kunaniye mujyane mu gikuko tanazikurora Mvumubwire njewe iyi ngi na pochette igira ariko urabona namagambire bigusohora kugenda yemeze iyo ndege nayo niyemeze iyi ndege yanjye turebe kitavuga iyo ndege nivuge usibye kuvuga kwa kuntu ivuze ahubwo tukenyeje uguhita tugira gutya ndabeshye mvuga ndabeshye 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 urabeshye du urabeshye ndabeshye ubu ngubu nuko nane uko kuyambura cyane nzajya ngabonya wenda nkuremo gace ntongere nyambara kuko iyo ukuyo umva yabaga turarara ahantu hamwe wari gukura muri nyagakuramo tukarebura ntukirwa twari kubireba niba nanjye wumva nambaye n'amasogisi n'ahubwo isogisi isogisi ryo noneho nurikuramo ujya kumanywa twari teye parufe umva nurikuramo umva ibirenge ntibikuruka cyane nurikuramo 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 abantu bose turahita turwara malariya turahita turwara malariya niba na malariya wowe noneho turahita turwara korona none maze korona byanditse agapfukamunwa ngemba nabyanditse agapfukamunwa kugira ngo reka ngera mucira abantu nyine kurwara korona ngera reka nkwibare reka nkwibare noneho nimba ari korona ngewe noneho ngewe noneho ugomba kubyambika agapfukamunwa reka nkwibare reka nkwibare reka nkwibare reka nkwibare Tuganira ni Fabrice ndetse na Gasiki banyimye umwanya wabona uburyo babaza Gasikiri yaramaze kubaza Fabrice Fabrice nawe yaramaze kubaza n'abana babiri bagiye bagaragara mu bitangazamakuru bafite ubwenge budasanzwe n'imisubirize bitewe n'imyaka bafite umwe avinyamasheke ndakava ikibungo ngoma Fabrice ugiye kumbwira ibyiza by'inyamasheke ubiratire Gasikiri nawe yatatubwira ibyiza by'ingoma sibyo Gasikiri rwa rukamwe uzareba zanyara ku mustatara turuze nyamasheke Icya kabiri nyamasheke n'ubwabe nzana ariko tugira isuku nyamasheke fike n'ibyo gusa abantu bahaba nta mutongano haba icya gatatu nyamasheke na abajura bahaba nabo baza bagenda ariko ahangaha ubutambukanya aga telefone nijoro ntago wakawa ntago ngo kwaka n'ingo uri gucata na sheri wawe Aho kuri pe hanga mwara turambe niyo mpamvu twigiye inyengero z'umujyi hangabe no kugenda byose ngura nakina na kage mu bya hindi byacu shahada ciyo wawe nduza yigize ngo komuta akagiye akagiruka kiruka shaka kuzaka kuzapfa kumufata aho yanyuze muri gym inyamasheke haba bayobozi kandi beza kandi bitana ku baturage Nicyo narateranya amashege kandi iyo imihigo yo tugeze kure kandi iyo wifuje ikintu ukagitera abayobozi bahita bakugeza icyo ushaka nyine rero nanjye mbwira uko iwanyu uko bimeze harya akarere ke yatubwiye ko bakita ngo iki akarere ga simbizi dana we nabyivugira we nyirabyo twebwe akarere kacu ni ngoma rero muri ngoma yacu turi abantu dufite imirenge myinshi menya mu gihugu cyacu niko karere gafite imirenge myinshi imirenge 14 yose murumva ni myinshi rero iyo mirenge twebwe twikuzuye ikintu cyiswe ubuhinzi cyane ubuhinzi turagenda tugahinga ikijumba n'igitoki ndetse bya bintu byose mujya mubona tusavinga hano i Kigali wanyu biba byaturutse mu mitsi yacu nyine ingoma hariya twarariye turahaze umutekano umeze neza polisi hariya ku cyicaro cyacu kiwungo kwivuka nyine niko nabyita polisi irahari ukora agakosa gato bakagenda bakagukosora kamaramo nk'iminsi ibiri ukaza wikoseye mbese ibintu bimeze neza ubuyobozi bwaho ni bwiza nibyo navuga wenda ntacyo nahindura kubyatatsi wabo none ngere ka mwibare ko uvuze imirenge 14 hagati warusha umurenge mukegwa ni 15 ngo yimbwire yose unambwire iyo mirenge mbwira mu by
nibuze nk'imirenge nk'icumi ngwanda nk'itanu naba nkabije icumi kanjongo cyatuma cyubakarambi kirimba igihombo reka kuvugira bisa nk'ufata reka uvugira mu ndirimbo kuko nayezi ngeneze kizanya nyenyenye vuga ugenda uvuga ngo uyu nguyu kagana karambi kanjongo gihombo ruharambuga nyabitekera shangi karambi ruharambuga ruharambuga hakaza bushenge arya yawe bushenge ajya wikera Trakufashe, wakurikiza iby'indiri. Oya, kanjongo cyatuma cyubakarambi, kirimba igihombo, ruharambuga, ndetse kagano kanjongo. Ubwo se urumva ari 15? Yego. Ngo genda uyibara gake gake. Kanjongo. Ese. Soga siki rero nange nje nashakaga kukubwira kandi menya ibyacu bitari byarangira. Nacya gushimira rero nshimira n'uyu nguyu Uganda TV. Nyabwo ngo banza nyi Kigali. Naje no gushaka kubunana nyine. Kuko ubunani buregereje. Ya, gasiki rero. Nagushimira ko wanyemera kuri ama flash. Sinzi ko ariko naho ngabo kabije. Ibyo sibyari banga cyacu. Ngabo nyimanga. Gore ariko nawe wibuka ibyo twavuganye utanyeretse nyine aho turi bukorera umuti ntugire icyumbaza nuri umwihuka kumudaka cya kintu cyo tujya dukina ibyo ni ibiki muri kuvuga niki yakwemereye iyo ngo yanyemereye agafurashe wowe ugura amabaro n'isaha niko twabipanze mbo wanda ariko nkoresha arahirya aramubunani mbwa rero mu gitondo nawe nyine uzamereje akantu kiri umukecuru Mbese iyo furashe nzaguha uzajya uyikoresha iki kutatubwiye n'ibyiza mufite iwanyu nimba ari sitati amuzi urabizi sitati amuzi bivuga ati wowe on this time noneho twabazane tuza timbi agasobanuye uzajya ukareba uzajya ugakura kubaye wa disiki bana Je simbizi ariko ndagushimira pe kandi kera kibyanye nabitari byarangira yego sekerero urakoze cyane nganje umuntu waba kugira neza nje kugwa nje kugurira flash ukajya wirebera gasohane nje nta kintu wangenera nizari imana wacu ni nyamasheke habibi sheke gusa nase ni igiki gihindutse ko ari nyamasheke kuko ko ari nyamasheke ni ingaruka ino Ubu ngubu noheri nshobora kuzayirira ino nzakuzanira ibishake cyangwa ngo uvuze ingingo nanjye rero flash yanjye nukora za gahunda twumvikanye nawe urayibona ariko asoze nawe asenga twumve nimba nawe apfe kugerageza ewe mu cyongereza numvishe ukimedita dusengere nka cya gihe wasenze tugiye kurya ngaho dusengere mu cyongereza kuri ntabwo ari cyongereza igifaransa igifaransa Bénissez-Seigneur, bénissez-le-pas. Se préparer à ce qu'il n'en a pas aimé. Or, blessé à foutre de chagot et de son problème, bénissez-Seigneur, bénissez-le-pas, ce qu'il n'en a pas aimé. Or, blessé à foutre de chagot et de son problème, aimé.
Sibyo navuze. We mwumvise iki? Ai, mwe mujyana ibyo. Nzamugura namukosoye. Sire ku bantu tubabwira gutya. Uri gukina hari inyamasheke uri gukina comedy bitangwa iki? Haya baita karinda comedy. Kanda karinda ni comedy. Filme baita gacha steady part 1. Abantu bakora iki? Abantu twebwe abari ukwigisha. Abari mu nyine no kuno rugo rw'abari meze rurimo umutekano. Ubwo se kamwibariza akantu kamwe. Ibyo ngivyo byo kwigisha. Uwo wavuze ko mukubitana bya nyabyo. Ubwo bwo mwigisha abantu ngo basaje kubitana bya nyabyo. Nyine Fabrice, twari turi gusoza, twari turi gusoreza ku byukina, utubwiye ko ari bayita ngo iki harya? Na comedy. Na comedy abantu bajeho bakore. Subscribe. Na gacha ariko cyane cyane gacha. Kandi none mushagamo munayihore ariko mukore gacha subscribe. Niba marukora subscribe bakore. Cyangwa uragenda ukandika Back TV. Urayibona? Back nyine niko twise nuza account. Kwese Back TV. Njyewe rero unshaka ni Urugendo TV. Njyewe ukandika Musta Nenguru Fabrice. From? Nyamasheke. Hano hirya abantu bakubone he? Se ko umiwe Fabrice yakumije. Sha njyewe n'ukuntu kangana. N'ubwenge cyokoza hari umuntu utuye hari umugabo utuye iwacu. Neza n'umutwe n'uburebure. Sha barangana kabisa. Sinjye kumuvuga gusa abantu bamuzi barangana. Hari umugore utuye mu Kirambo. Menya mu Kirambo utazi ariko urahaje. Murareshye neza fotokopi ahora ateze igitambaro agira umuziki nkawe iyo umuhaye ijana arakunyukira yewe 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 ukajyanwa koko murareshye neza ariko imyaka afite ajyanwa n'iyishoka nanjye amazina mfite nyakubwiye ntabwo ayasubiramo mbo gasanga bwari muremure ku isi igice cy'umupanga igice cy'umuhoro kabuze imana kabona poro muremure ku isi kabuze imana kabona poro kabuze poro kabona imana rwose twumvishe ikira twumvishe iki shango kawuze poro kabona imana kabona kwicika mu kafinje abantu bakurebe hehe gasikire kuri rero komedi zawe hehe njye abantu bandebe mbanze nanamamorize bandebe ku Kirezi TV ngo Creative News nta kandi kazina ko gutwika ku Kirezi TV wagende wakore subscribe babone niba wamara gukora subscribe wakoze kuri ka kantu k'umutuku babone video nziza zigisha aho nk'uko cyagiye bari bavuze muganga batanga serivisi mbi ndi pasiteri hazi umuntu uje gutubura nagize nkarinda nkubita abakristo batatanze amaturo kubera uwo muntu w'umutubuzi kuma natwe tari aba pasiteri bo gutubura ndikumva n'ubu video bwinshi nawe ngenda ndi umuyedi gasohotse ejo bundi narabyigi gusa abayedi nabo batubabarire bazajya bakora ibyo bize abayedi bajya bakora ibyo bize ni byiza cyane ubuse turasoza gutya cyangwa turirimbira abantu ejo bundi nawe baririmbiye nk'ubu ndayaturirimbira nk'akaririmbo mu gifaransa cyangwa mu cyongereza nanjye rero navuze umuvugo niyo mana yanjye niyo kuvuga imivugo Dushati kana sozaza nkuko mushaka. Nati yakaririmbo koko tugahita twihagurukira twigenda. Na ndirimbo duhuriyeho kabisa. Chorus. Chorus ni ngiyihuzira ko yavuze ko atajya senga Imana. Ngiye avuga ngenda imenye. Ngiye. Ehe. Arya ni ngiye chorus ra yimbira ngi chorus wabuze. Ngiye soje aje gendera ajuro yinyanja. Abarodi bamubonye baturiya n'umuzimu. Petera mubonye ngo baturiya niwe Yesu. Amen. Ndakeka yituririmbi. Yesu nakaraho nanjye naririmbi yanjye ejo bundi. Ndashimiye abantu mwese mwari ugiye ikiganiro Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha abantu barebye urugendo TV Imana ibahe umugisha. Gasikire ikomeze kumushyigikira mu mpano ye Fabrice kuva inyamasheke gasikire kuva ingoma baba bitanze bakaza gusura umusaza gakire ngo. Sajye wongera kubagendera kagatara. Ngo njye nifite private jet yanjye. Kugendera ku gataro ngo muri ngoma mwese turabasuhuje cyane abantu bose bari inyamasheke kwa Fabrice turabasuhuje cyane by'umwihariko dusuhuje n'abantu bose bari ikiganiro turabakunda cyane nitwa Sam Gakire
Bob ari ku buhanga bw'amajwi ndetse n'abashusho rekano tumushimire cyane abakoze akazi katoroshye kugira ngo ibintu bibagereho bimeze neza cyane turabakunda cyane jambo rimwe ku bantu bakuri bari by'ikiganiro murakoze cyane turabakunda cyane kandi twiteze kubazanira n'ibindi bintu bibasimisha